77 ubwo buri muhigo uri hano hakaba hariho nimero ubwo ni 1 2 kugeza kuri 77 hakabaho umuhigo cyangwa inyito. Niba tuvuze kongera umusaruro w'ubuhinzi byanditswe hano, niba tuvuze gukingira amatungo indwara biba byanditse muri column ya kabiri. The first column ni number, ya kabiri ni umuhigo cyangwa appellation yawo. Hano ya gatatu ni target. Umuhigo nubwo wavuga ngo gukingira amatungo indwara ni umuhigo, ariko se amatungo abiri cyangwa igihumbi izihe ndwara? Ubwo rero izo target biba biriho hano. Ukuvuga ngo hano gukingira amatungo indwara, details za target ziba ziri hano. Indwara y'amakore inka 7,000, y'ibisazi imbwa 200, y'ubutaka inka 15,000. Izi target ziba ziriho hano. Urebye hano niho twavuga ko umuhigo wuzuye uko witwa, ariko na details z'ingenzi umuntu yamenya akavuga ati niba ari umusaruro twahize kongera ni toni zingahe.